bariya bihorere bihorere nge ntabwo kandi nange mba ngakemeye ndabyumva ndakumva aho umuntu ibyo bintu rwose ngomba kubishobora neza we ntugira ikibazo rwose unyizere ngewe nkuko nubundi byo twavuganye nahise mbikora bariya bihorere byarangiye yereka n'umuntu uje umenye ko umuntu ahinduka sibyo Sinta kubwira ngo tubigenze ute kuko mama se mama ubundi ubwo mfashije kiko Nundi mama Diane wa munga nikona namurenganya umwana kariwe wamucikishije utarinze undushya wafashije tugashaka umwana koko Kamari ndabona usa neza ariko ubundi reka nkubaze Kamari uzajya wirirwa ubunga unsiga hanjye si ubungize ibyago nka byaro udahari koko sujo urabona nabunzi nakora iki nakora iki ngo hari ikibazo ufite nuri kurya ibyo nahashye tuzarira kuba ndi kurya ibyo wahashye ntabwo bihagije Kamari mba nkeneye ko basi tuba turi kumwe tukanaganira ariko rimwe na rimwe uransiga ukigendera ukarariyo ukirirwa iyo ese ubwo umuntu ndifashe ndi njyanye muri iyi ushaka kuzandira mu maso ahubwo reka nkubwire Kamari uvuze Polo ndabyibuka umva noneho ubu aho bigeze uziko namenye hano Polo na Diane baba ngasha ntabwo ujya wiburira kabisa aka kanya umaze ku ego iki se umaze kubona aho Polo na Diane baba ubu sindabona ariko ubu nahamenye urabona hari umukecuru wajyaga mfasha kera umva Nari mufite amafaranga menshi pe kubera agiye nyine mwambuye. Ibihumbi ijana yari menshi. Ubwo ugiye kumaza ngo nayakuye he? Nabyo ngo sinabifuze. Umva Mutesi. Buriya Mutesi nawe tuzi ko dukina na dilu nyinshi. Yamfashije arayama mbanza nishyira umukecuru uwo mukecuru twese tumuha n'iyindi dilu. Mutesi uzi ko nari umukire uriya mukobwa. Nyine Mutesi yaramunyishyura amafaranga. Tutatumwa n'indi deal niwe wampigiye ahantu ba Polo babo kandi Diane uriya nyakuvuna umuheto nyakwicwa n'uburyo nyaguhekenye intozi yatwaye umugabo wa Mutesi urumva ni nawe mpamvu Mutesi ari kumfasha ashaka kazi azisubiza umugabo we nanjye nkongera nkisubiza nde Polo ariko buriya mureke subona uko ndi ingana simaze kubonye rwege irenda kugera mu ryinyo harabura gato ariko nimara kubyara Polo nshaka kuzamukorera agakoryo aravuga ngo cyo ngo ndi umugome ngo ndishe itanu none nshaka kuzamureka ko nabaye umva se kibi mukuru w'abadayimoni bose bo kwisi none se nimara kubyara uzahita ujya kwa Polo ngo nguki nzagenda mutere uyu mwana urumva amurere wenda nge navunitse mutwita nzanavunika mubyara ariko nawe azavunika amurera agera aramurira mu matwi yirirwa murira mu matwi noneho ndebe ko Diane iryo shuri birata nazaryiga ariko n'ujyo kwa Polo tuzaryana sibyo jo ntuzansige ariko washaka umva uri ubuto wa mukobwa we ndabona nahinjira base ngo mbanze menye uko bimeze ngo tuzajyana wowe tuza ikintu nshaka ese ugira ngo aka kazi ukora ngiye inda ntayifite sinagakora sinazaza nkufasha tukishyura n'inzira uti yingiyi tukanabaho neza uko kurusha uko tumeze ubu wowe turindire mbanze mbyare Polo ngende mujugunyire uyu mwana we na wa murere ubundi nanjye nkomeze ubuzima bwanjye nongere ndyohe nk'uko nari ndyoshye nifurije amahirwe masa none se wagukorera iki ese ko nta n'ikintu wewe nakubwiye ubundi ubu bwo nisubiye ngo nsari ngirine nisubiye bingire iki Sibabonye se umuntu ugufasha ahantu namaze iminsi dore waje wabaye umuzungu wagira ngo nawe wari uri kwisiga ya mavuta atuma abantu baba abazungu da ibi nanjye nshaka gusa nka Shadiba yego none se yewe ahubwo ubu nibwo nyitangira ehwana umva uzajya kwa Polo ngiye nari kwikora wirirwa ubunga kwa Polo mbunga ngiye bakubwiye ko nzabunga yo kangahe
Kajya kureba telefone yanjye hari umuntu mfite nkinye mu kanya amafaranga baby umva. Basize kunzanira kaya urute kama. Nari. Aha. Nabita. Ntiz, aso se kugiye mu nzu kicarira yo ntunagire hanze pe. Nso hanze na mbako cyo. Aso kumukozi ko ndi hanze ni wanaza munanganiriza. Bura hari byo mbandi mari kwihangana naje. Bizu mucatinga na bindi. Deni se. Yego nabyo ndi byabura ariko rero na wakesha bari mu kazi ntago yari umwana wo gucana. Ariko bacuza. Ariko kuhamagariye. Hari icyo nakoze nakubwiye ariko ntago ari kibi. Ni igihe cy'ubwo buriya natekereje ndeba kujya duhora twimuka tuzerera tugenda hirya no hino mbona atari byiza. Gusa yego hari ikosa rimwe nakozemo kubera ko dufitira ntambara y'uriya mugore ariko nasanze n'ubunini ahandi. None se byagenze gute mu gihugu? Nyine nahisemo kwiyemeza. Eyi wawu ni byiza ahubwo. Hano turi kandi ikindi cyo maze naravuze mu mazina yawe nanditse ubu muhoza Diane nibyo urakoze cyane nta kibazo no kuri pe kandi ndabyishimiye buriya tugiye impamvu buriya hari urwego wamaze kugera mu buzima bwanjye kandi ntibigutungure ntugire impungenge. Ikindi gikurikiyeho cy'uriya mugore nubwo yamenya hano pe ndabizi azahashakisha. Ariko nanjye mfite impungenge. Ntagomba kugira impungenge kubera kuko iminsi ihita niyuriza ibitekerezo bigenda byakubwira. Ubu usanga nsamenye. Noneho warangije no kuhakora. Bigira ikibazo. Uriya mugore nta nubwo yatuma udatera imbere reka. Nta nubwo bahora mu bintu by'ibibazo ngo ni uko umuntu ari umugore ngo ntahamwe ntabwo byatuma udatera imbere. Natekereje ndavuga ni guhora nzenguruka kugira ngo nteshe umutwe byazatuma n'amafaranga mfite nyapfusha ubusa ku busa. Ndabona ni umukanga urangira gute. Niyo mpamvu nubwo natekereje ngo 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 amaciriritse. Ariko natekereje ngo reka mbakwandike yo kuko nanjye nza ushobora kubona ejo ejo bundi niba uzahagije. Uriya mudamu kubera ko mwarasezeranye ushobora no guteza ibibazo nk'ugasanga ugasanga niyo yiyandikaho. Ariko tugiye mu manza bikaba ngombwa ko tujya muri divorce. Urabona ko ari ahanjye. Kuko ari ahawe icyo gihe ntabwo ibyo bigenda ntacyo byamumareba. Ntukoze ubwenge. Iyo mana yanjye urabanza ugatekereza ikintu mukunda ntabwo ujya ukora ikintu uhutse pe. Ibibazo by'uriya mugore nyine ni ibyanjye kandi ngomba kureba uburyo mbikene niyo yamenya aha ngaha. Igihe mfite ubundi buryo ibitekerezo byanjye ndacyatekereza gusa si ibitekerezo byo guta umutwe ariko ntekereza uburyo niyo yamenya nakemura ikibazo cye tugatandukana neza ariko bitabaye induru kuko guhora ngendera ikibagabaga ku muhoro gasiga kawuciye uriya mugore ntazakureka muyo niko byamera kose uriya mugore sha hano ntabwo mwifuza mu buzima bwanjye kandi ngira ngo urabona indi ntera maze gufata n'undi murongo maze gufata uriya rwose yavuyemo bicyaduhuze yenda n'uriya mwana ariko uriya mwana nawe dufite uburyo twabigenza si nkunda n'amakuru ye nta nubwo arabyara ese nabwirwa n'iki ko naza waba ko ntamenye amakuru ye ntamakuru nta na telefone agira mu yizwe yaratubwiye ngo barabigurishije ariko iby'amakuru byo bisa nashaka kubyumva gusa ntihagira aboneka ibigo kwigomba hagati yanjye nawe nzabikora ariko ibimpoza nawe nta ntabyo sinzi icyo nakubwira gusa urakoze kandi nyine ukomeze utere imbere. Rero biriya bipapuro biri hariya mu nzu wagenda ukabireba nta kibazo. Nta kibazo biraho mu nzu kabisa. Kandi mbere yo nanabibika ahantu kure ubu nahita mbibika ubu nyine ni ibyanjye. Bigira ikibazo biraho. Kamari nawe! Turabwirisi! Birabwirisi! Kamari! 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 Come on, Joy! Oh yeah, Joy!
mushira muri staro. Iyo rashe basi. Kamurise we. Ushogiye kutyaba. Kamurise. Joy hangana. Ihangane mujyana we staro ariko. Ihangane. Isunda hamagara. Telefone yangi none amayinite. Nereye se mujyare muri. Ayo ndapoye kamanza we. Nu ne dăm de cuvânt, dar e că am gând. Cam de zoe. Am avea multe zoe. Nu, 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 nu,